tugihura namukubise amaso numva ndasuherewe, ndeba gusiga umusore mwiza usa nawe ntatambwira imuvamo. Nanjye ubwo ntangira kuvuga mfite isoni n'impungenge ku maso nti ese ubu ndahera he mubwira ko namukunze. Mbona igisa n'izuba mu maso he, ntekereza ko mbonekewe na marayika, ndatuza ntega amatwi. Numva amazi asuma nta rusaku, gasuku zose ziratuza, ijereri zirabwika, nitegereza uwo musore. Numva ijwi rirenga rimbwira riti uwo niwe uzagususurutsa, uwo niwe uzagukunda, uwo niwe uzagusetsa, uwo niwe uzakurinda, uwo niwe uzakwambika ikamba, kandi uwo niwe rugingo ubura. Ese nanjye umutoni mutete wawe usumbirijwe n'imyaka, imyaka n'imivumo ndabikirutse? Mana we, ndashyize mbonye umuheto, nanjye nzaba umwambi, aho uza ntuma nzagenda, icyo uzashaka uzakibona, kuba uwawe njye simbyinuba. Kuva ku munsi mbonekerwa sinzi uko niyumva, ariko bifite imvano byaramvunnye. Gusa icyo mbaratira, umukunzi wanjye arankunda kandi nanjye ndamukunda. Niba mbeshye ndisimba impinduka isusa, andata ubwiza n'ubutona mbonaho, nkamubwira uko nanjye niyumva. Umukunzi wanjye arabaruta, afite amatuza atuma ntuza, afite ibiganza buri uko nkozeho numva ntashyaho badapfa, afite mu maso buri uko muteye imbono mbona afite igikundiro nkunda. Ngo ndarata abana impyisi zihuma. Nizeye amasezerano yampaye, kumutwara bigusaba indi si, undi mubumbe utari mu isanzure. Aha, ngahigira umuremyi niba witeguye guhangana nanjye. Umukunzi wanjye arankunda, aherutse kumishurira ibanga ntamenye kuva muzi, ambwira ko kuri we ndi ibyishimo yarotaga kugira. Ati kuva nakugira nk'umukunzi sinkigoheka. Aherutse kunsetsa. Ngajya senga ngo agace kazamutwarira inkoko azakarurira nta muhoro kazagira, ngo kandi nta dubi zamutwarira agatama. Ubwo ku mukunzi we aravuna. Ibaze ko yambwiye ukuntu duhura yabonaga ntamwikoza, ancunga buri segonda ngo arebe ko hari indi gahunda mfite, ntakamenye ko nari narobye kare. Twicaye mu gacaca hari mu gicucu cy'icunga ryari mu busitani, ancira umugani ndatungurwa. Hariho umwami umwe, akagira umwamikazi akunda cyane. Yakundaga kurambagira hafi y'ikiyaga, akitegereza ku nkombe yo hakurya. Hariyo amasimbi n'amasaro ya zahabu, akifuza kubigenera uwo akunda. Umunsi umwe nibwo yarobye ifi, asanga ni amasaro abengerana, abizanira umwamikazi, kandi ngo umugani ugana kariho. Nibwo yanyamitse impeta y'urudashira, twiyemeza kuzarambana. Uko niko nashize impungenge, ubu mbana n'umutoza. Ibihe byose nzaba ndi ku isi, nzamukunda abanzi baganye, Imana izabimfashemo.